kintu n'abandi kumva ntabwo numva uburyo dukomeje kwakira ibirego bimeze kimwe kandi hakaba nta kintu iperereza ryacu riri kugeraho ubu ngubu koko ntabwo ndi kubyumva mu by'ukuri ive naza bimusobanurire neza ambwire ibyo yirirwa akora ku buryo nta kintu kigaragara bari kunyereka ariko Linda nk'ubu koko umwana wanjye ari hehe usunshakiriye so tubigenze tuza njye ndabyumva pe ni ikibazo ariko nawe hari ibyo ukabya Linda ngo ndakabya ya Brian ni umwana mukuru ushaka none ahangaha kuri ofisi muri aka kanya gira vuba sawa gira vuba ariko ihute sawa ariko umuntu amaze iminsi itatu telefone ye ntiriho ntabwo yigeze avuga aho ari niba n'umuriro washize ntabwo yakubwiye telefone ngo abwire abantu listen to me Brian ntabwo ari umwana tuza ndanakurenganya nyine kuva mbere yose nabonaga ko nta kintu bikubwiye nta kintu byitayeho ngewe ndabyumva ndanakumva suko ntacyo bimbwiye ariko se what can I do nge nduva ntabasha gutuza rwose nduva ntangiye no kugira ubwoba ahubwo mpereza ya sakoshi yanjye njye kuri riba okay reka nyikuherekanye gufite rwose ndabona ngiye binyobeye pe kandi ntangiye kugira ubwoba akira reka ngende nyagasana guherekeze mukobwa ushakisha fiyanse we ikirego cye kigeze he ko nta feedback mbere afare twagerageje rwose ibishoboka byose nta kintu tutakoze kuri iriya kesi gusa ariko ikibazo ukorera kesi yakozwe nta kintu tuna kimwe gihari cyadufasha kugira icyo twaba twageraho turacyakomeye pe si nkeneye kumva ibyo bintu uri kumbwira nkeneye kumva ikintu gitandukanye n'ibyo ngibyo ndi kumva uranyumva neza ntabwo ngiye numva uburyo mwicara mugasinzira kandi muzi ko hari ibibazo byanyu mutararangiza mutaragira icyo mukora turumvikana none ahangaha aka kanya mu minsi itarenze itatu ihute none ahangaha ntabwo mba nkeneye kwiga ntamubwira karibu mwakinjira ofisa mwaramutse mwaramutse neza mama ni ngicara murakoze ofisa nari ngiye wahamagaye kuri telefone niyo twavuganye kare bose afande tunagize ikibazo nabuze umwana wanjye twayo ku byo uko tubigenza ke wakongera ukambwira uko ikibazo giteye neza umwana namuhamagaye kuri telefone hashize iminsi itatu noneho nagira ngo asange ku kazi ndategereza umwana ndamubura ngeze no mu rugo nsanga ntawe uhari telefone nayo yiwe ntabwo icamo uretse gato wakongera ukanyibutsa amazina y'umwana imyaka yitwa Mugisha Brian imyaka afite imyaka 28 rero nkeneye dukeneye ifoto yiwe kandi ifoto ye gifite muri telefone nta handi ngifite reka turebe nta kibazo tubone ko tubigenza ifoto ye dore ni uyu nguyu birarangiye mama mwakihangana tugiye gukurikirana ikibazo cyanyu mwihangane kuko ikibazo mwagize
turaza kubahamagara. Murakoze cyane. Ndabite nibyiza umva ko naze wanyu kuri gate nakomanze okay sawa wow bitis nibyi amako byinshi byinshi si biherinda ku buryo wasibagirwa n'inshuti zawe aho ibintu byarahinduka ndi best friend ndabizi uracyariwe ha oya da umuntu umara igihe kingana kuri atabwa we uzi ko twabuze menshi ntibagiraga kubaza ikintu ufata ari amata juice amazi ameze neza ni ukuri ni ukuri umeze neza pe ok sawa mbwira rero iki amakuru ya ba Clement na Michael akwajya ureka kwijijisha Linda urajya kumbaza Clement na Mike ntabwo buri munsi nkumva uvugana na Mike njyewe ngo nde ahubwo zime neza nubwo ndi umwana sheri nubwo ndi umwana mva ibyo uvugana na Mike byatumye nkumenya aho byinshi shanaga umperukana na Mike mva Linda mva dire zose ugirana na Mike ndazizi sheri ngo eregura ni musaza wanjye jyewe na Mike wowe na Mike buri munsi mbumva mvugana kuri telefone message zanyu ndazisoma jyewe jyewe Linda ushatse ahubwo wampa makuru neza niko muri mubike wibeshye ntago ari njye ntago umerukana na Mike ngo nta jyewe Linda ngo wowe nde wowe Linda ni wowe uvugana na Mike buri munsi ariko Linda ndeka nkubaze mu by'ukuri umbwije ukuri ni ibiki uri gupanga na musaza wanjye mbwize ukuri nk'umuntu w'inshuti yawe ntibwo karya sinakubwiye ibyanjye ubuzima bwanjye bwose sinabukubwiye urabizi neza ya rero mfite agahinda kenshi ntabwo ibyanjye na mwene mama bishobora kurangirira hariya ariko Linda ushatse kumbwira ko igihe wahereye wirukanka ku muryango wa Kayitare na n'ubu utararambirwa ese ubona amarira y'uriya mwana na nyina azakugwa amahoro nyamara ushatse warekera reka nkubwire mba mayidiya uri inshuti yanjye urabizi ariko ibintu mwene mama yankoreye urabizi ntabwo nshobora nariyemeje ntabwo nshobora nanjye sinshobora kuvira mwaho icyo ntazakora ni icyo ikidashoboka ni icyo umva rwose Sara twumvikane mu nama ungira
yo gukurekera aho ntabwo irimo. Nariyemeje ah Linda watuje. Ko kwihorera atari wo mutuki. Ariko sinihanganye igihe kinini. Ako se noneho reka nkubaze. Ibintu byose ukora ko bigira ingaruka kuri uriya mwana, uriya mwana warazira iki? Reka sha, arazira nyina? Ariko Linda. Yarabyawe, yabyaye na mukuru wanjye kandi wampemukiye. Ako Linda watuje. Ariko uri kumva ikibazo mfite, reka nkubwire. Si wowe kiriho, ni uwe mpamvu uri kwigira gutyo. Nubwo uri inshuti yanjye. Mba, please, icyo cyo ni kidasanzwe.